Imana ishimwe yongeye kuduheza umwanya kugira ngo tuganire ijambo ryayo. Bene data mwe mu numva ndagira ngo tuganire ijambo rivuga ngo kumvira Imana kuruta kumvira abantu. Kuko iteka ryose iyo twumviye abantu nyuma yaho tuza tuza tukicuza, ariko iyo twumviye Imana ntabwo tuza twicuza kuko yo tiji twosha, iyo ntizi dushira mu mosha, ariko abantu baratwosha kuko ibyo batubwira byinshi biba byuzuye amarangamutima, biba byuzuye kudakiranuka, biba byuzuyemo uburyarya. Ariko Imana yo titunze uburyarya, titunze kudakiranuka, ni Imana yera kandi yera de. Ni nayo mpamvu rero iyo twayizeye, iyo twayumviye, imbere hataba kwicuza. Nawe mwene data, nimba wicuza Imana, congratulation. Nimba wumvira Imana, congratulation. Kandi nimba rero ugitega amatwi abantu, ntutekereze ku Mana. Nimba ugitega amatwi abantu, ibyo bakubwiye byose ukavuga ati amena, tubishiremo gushishoza, tubishiremo kubikompara n'uko Imana ibishaka. Reka nkubwire, hindura umurongo utegere icyo Imana ishaka. Wumve Imana, wumvire Imana kugira ngo imbere yawe hazabe heza, imbere yawe hatazaba kwicuza. Mutegera abanze kumvira Imana ukuntu baje kwicuza nyuma, abanze kumvira Imana bahuye n'ibyago, abanze kumvira Imana tibanze no kubona. Imana ishimwe cyane. Abanze kumvira Imana tibanze kubona, kandi abanze kumvira Imana imbere yaho baricujije, imbere yaho habaye habi, imbere yabo habaye kurimboka. Reka mabwire hano mu gitabo cyo Kuva isura 12 duhereye ku murongo wa 30 turaza kugarukira ku wa 32. Haravuga ngo nuko Farao yibambura nijoro n'abagaragu be bose n'abanyegiputa bose barabyuka muri Egiputa bacura umuborogo, kuko banze kumvira Imana. Bacura umuborogo mwinshi kuko nta nzu nimwe itapfuyemo umuntu. 31. Ahamagaza Mose na Aroni iryo joro arababwira ati, nimuhaguruke muve mu bantu banje, mwebwe n'Abisiraheli, mugende mukorere Uwiteka nkuko mwabivugaga. 32. Mujane n'inkumbi yanyu n'amasho yanyu kuko mwavugaga, mugende kandi mudusabire umugisha. Amen. Uyu ni Farao wari umaze kwicuza kuko atumviye Imana. Aba ni abanyegiputa bari bamaze kwicuza kuko batumviye Imana. Iteka ryose iyo wanze kumvira Imana, imbere hazaba kwicuza, imbere tihazaba heza. Imana nishimwe cyane. Uyu ni Farao wanze kumvira Imana. Imana ngo yamubwiraga reka ubwoko bwa Isiraheli bugende, igihe cyo kubutoteza kirahagije, rero bihorere bagende. Yanga kumva ijwi ry'Imana. Amaze kwanga kumva ijwi ry'Imana, Imana ishaka kumwereka kuko badahwanya amaboko. Imana ishaka kumwereka kuko ari Imana yihagije, ari Imana izi gukora icyo ishaka, nta wabasha kwikoma mu nkokora. Niko kumuteza ibyago 10, imuteza ibyago bigiye bitandukana, ariko uwo munsi imuteje icyago cyo kwica imfura zose za Egiputa. Haleluya. Babyutse mu gatondo bibambuye ku bisaswa byabo, basanga nta mfura nimwe kirangwa muri Egiputa. Ibyago bikomeye bigwira igihugu, ibyago bikomeye bigwira abantu, bemezwa n'ibyo babonye kuko banze kumvira Imana. Bahitamo kureka ubwoko bwa Isiraheli ngo nibugende. Farao ahamagara Mose na Aroni arababwira ngo nimuhaguruke mugende, muve imbere y'ubwoko bwanjye, ngo kandi muhagurukane n'ibyanyu. Ibyo yari yaranze kubemerera, ibyo yari yarabangiye, uwo munsi arabyemera kuko yanze kumvira Imana. Abona ubwoko gukomeye kw'Imana, abona kuko Imana badahwanye amaboko. Cyanejeje nuko avuze ngo muzansabire umugisha. Amenya kuko ari ubwoko buhiriwe, amenya kuko ari ubwoko bw'Imana, amenya ko ari ubwoko Imana izi kandi iheka ku mugongo wayo. Nyuma aza kumvira abantu baramubwira ati, ni gute uretse ubwoko bwa Isiraheli bugenda, ni gute uretse abo twakoresha bagenda, tuzobaho gute, bizagenda gute? Yongera kandi kumvira abantu bimuzanira ibyago bikomeye. Arabwira abasirikare, arababwira ati nimubakurikire kandi mubakurikire mwihuse cyane.
n'amafarashi y'intambara baragenda bihuse barabakurikira bashige basanga abana b'Isiraheli bituriye mu nyanja ubwo barimo barambuka nabo bibwira ngo ni inzira nk'izisanzwe bariturira barangize bakurikira iyo nzira tibamenye ko bagiye kuharimbukira kuko banze kumvira Imana. Murabizi amaherezo yabo uko byabagendeye, amazi yarabamize, amazi ababera imva, Imana irabahamba. Amen. Imana irabihambira, ibahamba mu mazi kuko banze kumvira Imana. Farao abona ibindi byago byongeyeho kabiri, abona ibindi byago byongeyeho kuri hariho kubura ifura, abura n'abasirikare, abura n'amagare y'intambara kuko yumviye abantu, bituma atuma abasirikare kuja kwitanga ubwoko Imana yahaye inzira. Imana nishimwe cyane. Rero natwe iyo twanze kumvira Imana, iyo twanze kumva ijwi ry'Imana, imbere tuza twicuza. Iyo twanze kumva icyo Imana idushakaho, imbere ntihazaba heza. Iyo twumviye abantu iteka ryose baratwosha, abantu iteka ryose ntibatubwira ibyiza, ahubwo abantu batubwira ibyuzuye amarangamutima. Ugasanga turi abana b'Imana, ugasanga abantu ko turoshwa n'abandi, abantu ko turarebera ku bandi kuko n'umusenzi ukomeye, kuko n'umuntu ukomeye cyane mu by'Imana, akazana inama zidakwiye, akavuga ibidakwiye, tugakubita amashyi ngo ni amena. Titumenye kuko nawe ni umuntu wuzuye ubuntu ashobora kutwosha. Ariko iyo twuzuye iyo twuzuye ubwenge bw'Imana, iyo twumviye Imana, tuba tukuzura ubwenge bw'Imana, tukabasha gutahura ibidakwiye, tugatahura ibituzuye mu ubwenge kuko dufite ubundi bwenge. Ariko iyo tudafite ubwenge bw'Imana, uje wese aratwosha, uje wese atubwira ibyo atubwira kuko titwumviye Imana, titwabashe gutindana n'Imana, twuzura ubwenge bw'Imana. Kuko Imana niyo nyirubwenge, Imana niyo nyirubwenge. Abamwumviye bose, abamwubashe bose, abo buzuye ubwenge. Haleluya. Abo ntibaza bumvira abantu, abo ntibaza boshwa kuko buzuye mu ubwenge bw'Imana. Kuko Farao yaza kumvira Imana, Farao yaza kuyoboka Imana, aba yaruzuye ubwenge bw'Imana, aba yarumviye gukiranuka kw'Imana. Ntaba yarumviye abantu bamubwiraga ngo basha gukomeza ubu bwoko. Aroni, reka mbabwire kandi ku bantu bahuye n'ibyago, ubwo Aroni yaremaga kariya kanyama, yaremaga kariya akamasa karemwe mu noro, karemwe mu izahabu, ubwo abantu bamubwiraga yewe Aroni turemere iyindi Mana dushobora kwambaza. Bibagirwa Imana yabakuye mu Giputa, bibagirwa Imana yabahaye amazi baranywa, bibagirwa Imana yabakoreye ibitangaza, basaba ngo baremegwe akamasa igishushanyo barico baramya. Aroni yumvira abantu, tiyumvira Imana. Kandi Aroni wabonye iby'Imana yabakoresheje, Aroni yabonye ibitangaza by'Imana, Aroni wabonye ukuboko kw'Imana, mugende nabyo mu bisome mu Kuva. Aroni wabonye ukuboko kw'Imana, yumvira abantu, tiyumvira Imana. Imana yamuhagurukije kugira ngo akorere ubwoko bwayo. Hari igihe mwene data mu muhamagaro wawe wumvira icyo abantu bakubwiye, wumvira inama z'abantu, tiyumvira Imana, bigatuma uva mu bushake bw'Imana, ukagira ngo uracongozwa n'Uwiteka, ukagira ngo Uwiteka aracyakuyoboye, kumbe wiyoboye nka Aroni, ugabasha kugira gute ukaremera abantu ibishushanyo. Turemera abantu bibakwiye, turemera abantu bibaryohera, turemera abantu bizabazanira ubugingo, ukabaremera ibizabazanira kurimbuka. Nyuma Aroni amaze kurema kariya kanyamaswa, kariya kamasa, byabaviriyemo kurimbuka, ubutaka bwarasamye bumira abantu. Imana nishimwe cyane. Byabazaniye umuvumo, byabazaniye kuruha, byabazaniye kwicuza no gutakaza abantu benshi kuko Aroni yumviye abantu, bituma akora ibidakwiye n'ubushake bw'Imana. Rero mwene data wowe numva, umvira Imana ureke kumvira abantu. Umvira Imana ugira ubwenge bw'Imana, umvira Imana ugira gukiranuka kw'Imana, umvira Imana imbere yawe utazicuza, imbere yawe hazaba heza kandi nukuri ndaguhamiriza nkuko utazicuza. Ingero ni nyinshi, murabona Eva banze kumvira Imana, barya mbuto. Bamaze kurya imbuto murabizi uko twabayeho. Directement isi yahise icura umwijima, isi yahise igira ibyago. Icyo gihise imenya ibyago itarigeze ibyago. Mu ngo by'Edeni niho bari batuye, babasha kubaho neza, baguwe neza.
ariko isi itangira kugira ibyago. Nico gihe n'amapfa yatangiye kuba, Kayini yica Abeli. Rero bene data, twumvira Imana, kuko icyatumye isi igira ibyago nuko abantu batumviye Imana, babasha kumvira ibindi bitari Imana. Ariko nitwumvira Imana yonyine gusa tuzabaho neza. Rero mwene data, wewe numva, umvira Imana, reka kumvira ibindi, reka kumva nimajwi akongorera, reka kumva izindi nama. Wewe ni umvira Imana gusa, uzabaho neza kandi uzagubwa neza. Amen.